Iyi ni Precision TV rero nk'ubusanzwe uyu munsi ni umunsi udasanzwe kuko turi kumwe n'umutumirwa araza kubibwira ariko abenshi basanzwe bamuzi muri football nyarwanda cyangwa si muri football ya hano mu Rwanda muri championnat y'u Rwanda ndetse na equipe nationale y'u Rwanda. Uwo rero ni kizigenza nko muri equipe nationale ndetse na equipe ya police yakinye amakipe agiye atandukanye yakuriye mu isonga va mu isonga akina mu gikombe cy'isi muri 17 akina muri AS Kigali ubu ngubu babarizwa muri equipe ya police ni Mico Juste nk'ubusanzwe muramuzi ni umukinnyi ukomeye ni umwataka ubwo nawe araza kubibwira njyewe rero turi kumwe ni Hirwa Oscar Christian cyangwa se Gapeti ushaka kudukurikirana ni ukujya kuri channel yacu ya YouTube kanika Precision TV like share utibagiwe na subscribe murakoze cyane rero Mico Juste niwe turi kumwerekana wabibwire uwariwe muri rusanga bibwire ku giti cye by'umwihariko. Murakoze nkuko yavuze nitwa Mico Juste domisiliye police navuze tariki ya 21 z'ukwezi kwa 12 muri 1994 mvukira mu majyaruguru y'u Rwanda kugeza ubu ngubu ndi umukinnyi wa police. Rero uko biri kose ukinira ekipe ya police ekipe ya police muri iyi minsi ejo bundi yatsinzwe match na Kirehe ku rutonde rwa championnat ubu ngubu muri ku mwanya wa gatanu niba ntibeshye ese biri gupfira he birimo biragenda gute ni iyihe mpamvu ituma police muri iyi minsi bitarimo biragenda neza. Navuga ko ari ibihe turimo bibi ntabwo twatangiye nabi twatangiye neza championnat dutsinda ariko match eshatu zishize turatsinda twabashije kunya na Kigali dutsingwa na Bugesera dutsingwa na Kirehe ariko navuga ko nta gikuba cyakitse kuri twebwe ni umupira gutsinda no gutsindwa bibaho kuri twebwe twumva ko ari ibintu bibaho muri football turabyakira ariko tukaba twarihaye intego yo kugira ngo tubashe kubivamo neza kuko hasigaye match 15 numva ko nitugenda dushyira hamwe dukomeza gukora bizagenda bigenda neza tukabasha no kugera ku ntego twihaye. Match alezarangiye hari returu ubwo se ni iyihe ntego cyangwa se inshingano mufite nk'abakinnyi ba police kugira ngo murebe ko mwakomeza kwirukanka ku gikombe nk'andi ma ekipe nk'ubu ngubu AS Kigali iri ku mwanya wa mbere Kiyovu Rayon Sport ifite ibirarane na APR ese murumva mushobora kuboneka muri eshatu za mbere cyangwa se mukarwanira igikombe nk'andi ma ekipe? Nk'uko nabivuze nta rirarenga taracyari kare ikipe ya mbere nibaza kuturusha amanota 8 numva ko amanota 8 ntabwo ari isi amanota make si na menshi cyane kuburyo tutayakuramo numva ko ikigambiriwe twe twebwe ari uko intego dufite twebwe ni igikombe bisanzwe ikipe ya police ni ma ekipe yakomeye batunera ibikombe ntabwo kuri twe twashyize intege numva ko match returu zose dufite intego yacu ari kuzitsinda kugira ngo tuzashe kugera ku ntego twe twari igikombe kandi turabishoboye numva ko tuzakomeza gukora n'Imana ikadufasha tukabigeraho. Mu by'ukuri hari amakipe hano mu Rwanda ari mu marushanwa mpuzamahanga ndavuga ikipe ya Rayon Sport n'ikipe ya APR Rayon Sport akinye n'ikipe ya Mamelodi Sundowns yo muri Afurika y'Epfo tuzi ko ari ikipe ikomeye ikipe ari professionnel no ku rutonde rwa shampiyona muri Afurika y'Epfo iri ku mwanya wa mbere yaje mu Rwanda inganyiriza aho iyo ni ikipe ya Rayon Sport hano mu Rwanda gusa ku busa ikipe ya APR ija muri Mali yitsindwa igitego kimwe na Joliba ese kuri aya makipe yombi nihe uri guha amahirwe Rayon Sport urayiha amahirwe yo gukomeza cyangwa se urabona ibyayo byararangiriye hariya cyangwa se APR urabibona gute? Nahera kuri Rayon Sport kuko ni match yabereye inaha narebye mu by'ukuri mbere ya match banavugaga byinshi bavuga ko Mamelodi Sundowns irutse gutsinda ibitego byinshi mva ko match iri buyorohere cyane ariko siko byagenze umupira bibaho ni ibintu bisanzwe ushobora kuza wizeye kuri butsinde ugatungurwa numva ko igihari Rayon Sport igifite amahirwe yo gukomeza ishobora no gukora ibirenze ibyo yakoreye mu Kigali umupira ni umupira numva ko nta bidasanzwe Mamelodi yakoze i Kigali navuga ko na Rayon Sport yagerageje no kubona amakazi menshi nubwo itayabashije gutsinda kuri match ya APR APR sinayirebye ariko wenda navuga ko APR biri mu rugo kandi APR si kenshi sindirwa mu rugo numva ko APR ni ikipe ikomeye ikipe ifite amateka ndikuye amahirwe ko izabasha kuramira ikipe ya Joliba rero ndumva
uko biri kose uri umukinyi kariyeri yawe ukuntu yagiye ikomeza ukuntu wagiye uva muri ama equipe ujya mu yandi ukinira equipe nationale icyo nshaka kugira ngo nkubaze se Mico Justin mu byukuri abatoza bagucimbera ari benshi bagiye batandukanye muri equipe nationale muri equipe y'isonga muri equipe ya Kigali na Police urimo mu byukuri umutoza wabara gushimishije cyangwa se umutoza wabara kunyuze mu batoza bose bagucimbere yaba ari nkande ni ikibazo gikomeye ko umuntu abashije amatoza benshi beza abagiye babaza harabanza bagize uruhare kugira ngo ngirango abanza mu nyiri umwana niwe nabanza gushimira mbere na mbere nkashimira n'umutoza turi kumwe ngo wangire ikizere kuko yaramfashije cyane kuba naza muri polisi yangira ikizere anavuga ko nawe afite uruhare kuba ngeza ahangaha ubu ngubu ndamushimira cyane Seninga Innocent urakoze cyane mu byukuri hano mu Rwanda football yaho barakina ariko ukompyarinze cyangwa sugeranyije n'izindi championnat zo muri Afrika cyangwa se zo muri East Africa ubona ko okay ikipe y'u Rwanda cyangwa se championnat y'u Rwanda ubona ko barakina baragerageza ugeranyije n'andi ma championnat nko mu Burundi niki cyakurwa kugira ngo championnat y'u Rwanda babone ko ari championa ikomeye nk'izindi championa zikomeye harabura iki ese ni iki kitagenda ese ni iki cyakorwa kugira ngo championa y'u Rwanda ibe championa ikomeye ubyo kuri championa y'u Rwanda mu duire wenda muri East Africa mbona iri mu championa akomeye ko hari n'abashyi benshi bayifuza kuza kwikina ariko navuga ko kugira ngo ikomeze ikomere kikurushaho byaba byiza abayobozi bahereye mu bana bato bategura kuko iyo uhereye mu bana bakagenda bakiri bato bagenda bamenyera ama competition bakagenda bimvamo ko bagomba gukina umupira iki kintu cyo cyambere bakabyishyira mu mutwe numva ko natwe ndivuga ko twatangiye turi bato tumara imyaka itatu turi kumwe muri academy turazamuka numva ko bongiye bakabisubizaho byabyiza byatuma n'umupira rwanda utera imbere cyane kurushaho Mico Justin uko biri kose uvuze ko avutse muri 94 ugenda usatira imyaka yo kuba umugabo cyangwa se yo kuba umutware mu rugo rwawe ese Mico Justin waba ufite sheri cyangwa se fiance waba umufite ufite fiance na sheri mfite Okay nawe ufite nese urumva igihe uteganya kuzamushaka ari ryari ko imyaka igenda isatira avuga ko kuri ngiye ubu ngubu ntabwo ndabiteganya vuba kubera ko umuntu aba ari byinshi biba biri imbere umuntu agomba kubanza gukora nabyo ni byiza kuba umuntu yabikora ariko kuri ngiye numva ko si kera ariko sinavuba cyane kugira ngo bashe kuba nazana umugore Mico Justin mu Rwanda harabakinyi benshi harabakinyi baturuka mu bihugu bitandukanye bakina championnat yo mu Rwanda mu makipe akomeye Rayon Sport APR AS Kigali Police n'andi makipe agiye akomeye se umukinyi wowe ubona usa naho akomeye uri championnat y'u Rwanda ubona ufite karite ushobora kuba ari wowe mukinyi nawe ubona ukavuga ati uyu mukinyi ni ngenderwaho muri championnat y'u Rwanda simvuze umunyarwanda umukinyi muri championnat muri rusange ubona ko afite karite ikomeye cyane ninde wowe ubona ari umukinyi ukomeye mu Rwanda abakinyi beza benshi ariko buri muntu abafite icyo arushundi navuga ko mu bakinyi bakina championnat y'u Rwanda mbona umukinyi uri ku rwego rwiza kuba wenda ari hejuru y'abandi navuga ko mu bakinyi mbona wa mbere nabona ari Kwizera Pierre muri Sport urakoze cyane n'umukinyi ukomeye kuva yaza maze kwezera Rayon Sport ibikombe n'umukinyi mbese mwiza mu gihugu ese nkawe nayahe ma ekipe atatu uhereza amahirwe yo gutwara Champions League ira ushanwa ikomeye ku mugani w'Uburayi kugeza ubu ngubu buri kipe yose iracyafite amahirwe yo kuba yayitwara mu makipe asigayemo ariko buri hagomba kuboneka imwe uko byagenda kose makipe nabona na amahirwe Madrid mbona ko bishoboka nubwo imaze kwitwara inshuro ebyiri zikurikiranye abantu benshi bumva ko itayitwara gatatu ariko birashoboka cyane n'umupira ubona ko n'imbaraga zayo zose yazishyize muri champions ziri kurusha shampiyona indi kipe ni Barcelona nayo mbona ikomeye ikipe ikomeye ifite abakinnyi beza indi kipe mbona ikomeye muri iyi minsi ikipe ya Man City ni ikipe ubona ko yahindutse cyane kurusha mu myaka yashize haba mu gukina
ubona bafite determination bafite umupira mwiza kuvaho nuzo yazira mutoza Guardiola numva ko nayo iri makipe ashobora kuzagera kure muri imikino Champions League. None ni ikipe ya Real Madrid ni ikipe ya Man City mico jiste ahereza amahirwe yo kuba yagera ku mikino ya nyuma ya Champions League kuko ariyo ma ekipe abona afite forme ese mico jiste uko biri kose ku mugano w'Uburayi ukina mu Rwanda ariko ku mugano w'Uburayi hari ekipe ibi kuri ku mutima cyangwa se ekipe ufana yaba ari iyi nda Real Madrid cyane urakoze cyane ufana ekipe ya Real Madrid ese rero umodo wawe cyangwa se umukinnyi wemera wowe umu idol wawe wemera muri football ku mugano w'Uburayi yaba ari nkande wemera ku giti cyawe abimvikana ni Ronaldo. Ronaldo niwe mushyimbo nakuri kinyuranye kurusha abandi bantu bose niwe mushyinyi nkunda cyane umukinnyi kuva mu gihugu cya Portugal agakinira ekipe ya Real Madrid Cristiano Ronaldo de Santos Aveiro niwe mico jiste yemera nk'umu idol ye cyangwa se style de jeu ni yakunda mico jiste ese mico jiste mu byukuri nyuma ya football undi mukino wakumva ukushikunda cyane nyuma ya football ni nkuwe nyine umwana nakundaga gukina basket cyane ariko iyo mvuye imyitozo angaha ndaruhuka iyo mbonye akankina basket ndayikunda cyane ico jista akunda umukino wa basket kabisa ni wo mukino akunda nyuma ya football ubwo rero muri make imico jiste mwamwumvishe mico jiste ni igiki wabwira abantu bose bakurikiye Precision TV muri aka kanya cyambiye namaze kubashimira ko bakurikirana ibiganiro bya Precision TV nkaba kukomeza kubabwira ko bagomba gukomeza kwikurikira cyane kurushaho kandi bifuza n'ibihe byiza urakoze cyane yari mico jiste umukinnyi wa ekipe ya Police akinana na ekipe nationale murakoze Precision TV nakagaruka na